Bite se wandaya we? Ndaya ni so. Uzi kuvuga nabi, ntabwo uri indaya. Umva rero nkubwire wa muhungu we, njye ntabwo ndi indaya. Kugira amazina batwita, bro, nta soni. None se birakuraho kuri indaya? Indaya ni so. Urimo kunyamamariza se cyangwa? Indaya ni papa. Wewe umukobwa, turetse kubeshya, si uhagaze mu migi kandi indaya rero ziba zihagaze. Urumva nakwamamaza gute se kandi wiyamamaje? Ahubwo tutagiye muri byinshi, uracyimera angahe? Igiki se? Cyane ikimara ibyishimo. Okay, ni ikimara ibyishimo, ntari no kugenda nkagushima mu bwanwa, nta kibazo, byaba biri sawa tu, byagushimisha. Reka ye. Ariko mwarihaye, ukagenda ukanshima mu bwanwa nkaguha amafaranga yanjye, je ne sais pas possible. Aravuze ngo- Njye nkeneye niba utayimpaye ndakata nahe. Wagiye se? Nta kibazo, ugenda haraza n'abandi, kugeza ngo niwe mukiriya wenyine. He needs some milk. Okay. Ubundi umuntu yajya mu isoko yabonye, babanza uhindukire neza, mbanze ndebe. Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi yo. Buresi na buresi yo. Uramuha, niba utamuha utaha. Ntabwo ndi bumuhe, ahubwo Satangira kuncira inyuma. Nanjye mpa yanjye, mpa yanjye, igira vuba dore Ubwo vuba. rero wa mukobwa, ndagukubita ingumi. Never is scared. Bannayuganda, omutemu wuuyo. Manina ni kwa nyana y'imbwa. Karame wa mbwa, uvuze ngo iki? Karame bose. Ariko sha, ari jye nani ndiwembe dore bose. Ni ukuri amatariki ageze mbona usoma umushahara wanjye vuba vuba, niwe mwemba, niwe mwemba. Ariko wa nyene y'imbwa we, wamaze kuba nk'umukozi wa leta, 25 nawe wahembwa. Iyo ubona ngiye nambaye inkweto nk'izi ngizi zidahanaguye, utekereza iki? Rega bose, ndabyumva, umema nk'abakozi ba leta, ariko nanjye akazi nkora kararuhanyije, ni ukuri kw'Imana. Mba ngiye guteka, nkoza bino byombo, nkakoropa kiriya kizu. Kuba nibagiwe inkweto ntabwo ari ibintu byaganje. Reka mbwire sha wa mujinga, urumva umufuniko w'inda mu ijosi? Jya ureba izi nkweto, urebe n'iyi mpuzankano mba nambaye, umenye yuko ugomba kubizirikana. Akazi ko kakuvanye mu cyaro, urabyumva neza? Nanjye nzibagirwa umushahara wese, numva ko ari ibintu byaganje. Ariko bose, uretse kuvuga uturika nk'injugu, kudahanagura inkweto nibyo bintu byaduteranya, wenda bibaye bwa rimwe, ariko ntabwo bizasubira. Mvure mubwire wa mujinga we, gukora akazi ni inshingano zawe, kuko nibyo byakuzanye. Uko najya nibagirwa icyo gisimba cyawe ngo ninde kukigaburira, ubimenye neza ngo ndaturikamo injugu, umunsi umwe nzaguturikana sha. Reka nigendere. Kuko nirirwa mbibabwiye. Reka ye. Yirirwa akora amanywa nijoro, ariko ntibamuhe agaciro, bizarangira. Daddy died, Mommy died, Tuta died, Alan died, Derek died. Nasigala bw'omu mu nsi. God have mercy upon us. Twazahura nabi nawe, nkwere nkahita nkwereza. Agashwingi. Njye ntabwo bakansanga kongo. Tumiwe. E dey take India hemp. E dey smoke Igbo. Ase ubwo nkawe urandeba iki? Si wowe wabaye Nyagatare? Wavugirije ugahamagara Haruna akaza. Njyewe nabaye Nyagatare njyewe? Wowe nyine gusa wambaye ubwo bugofero utarabaye Nyagatare. Muzajya mubona umuntu yiyita Dangote. Uzi iyi ngofero amafaranga igura wowe? Uriya uri gukina gusa. Sha mwana, vugiriza ibyo byawe bigira ngo Dangote, vugereza. Kora ibyo ukora twinjire. Reka. Arno! Arno! Hello musaza, tumeze gute musaza? Musaza! How are you? Byagendaga se? Ubuzima ubuzima bwiswe mu ishyamba cyangwa mu Yicaye hano abasaza. Oya, nabirenze. Gupfusha man. Ugasima se abasaza? Nabirenze man, akabasuzuma. Oya, ntabwo amasuzuguro Wavana agakawa tutura. Shaka akabasimu katari kasi ubwo kamukubite shuradanje. Flex kabisa. Za gahunda murasimbuka se? Zihe hari zihe? Zo kugira. Uyu murika ashaka bikunda, niyo mpamvu ahita abyibuka. Oya. Rero basaza, ukuntu bimeze rero, njye nari mfitemo 500. Ubwo nyine turakomaza, ngenda ngenda nyigura ukwanjye, urumva kuko nyine twari twabivuganye ko ari ukugura ikibici tukakizana tukakijya wabaye. Reka mbabwire ikintu kimwe, ni njye uri bubanze, enda abantu ni ukuri nimuraza, ahubwo nyine ushize niwe warabanje. Amabro. Nibanze mbere. Ibyo wishyuze muri risk man bose muba hose, njye ndabuzura mu rugo bose barisa, turahurira mu karabo, ariko ntabwo nawe wenda uwa kabiri, uwa kabiri. Ntarebe, turakwihangana ko wadutishije geto, ariko ndaba uwa kabiri. Nta kibazo. Uwa kabiri. Buri wese mukobaze, mukobaze, muyashyire kuri phone yanjye mukobaze. Uyu ni murasana mwebwe. Ikintu cyari kubasaza niba kujya ubugubu wowe ubonye ikipicu wagura 500,000 kimwe 6, uriya wenda arazana icyatanu bibe 6,000. Man, reba, reba man. Arno comedy. Arno comedy. Mbwire nimero. 0 2 nari nyinshi. Niba wari uyizi, nari uyizi, ntabwo ari. 3 3 4 4 10. Reba, reba, reba ni mufana, reba. Amasintereka mukurikirane rero rwose zanga tube ikintu cya ndanje. Sibyo se basaza? Ndabizi ko mutazamenyera. Ntutinde, ntutinde man, shiremo tune. Ese wandaya? Indaya ni so. Uzi kuvuga nabi, ntabwo uri indaya. Mbere yo kubwira wa muhungu, njye ntabwo ndi indaya. Tugira amazina batwita bro, nta soni. None se birakuraho kuri indaya? Indaya ni so. Urimo kunyamamariza se cyangwa? Yabaye ese uwo mukobwa wakora umva ibirakariye, indaya ni papa. None se wa mukobwa cyose kubese so ahagaze mu meke, kandi indaya wese wese ahagaze, urumva nakwamamaza gute se kandi wiyamamaje? Ahubwo tutagiye muri byinshi, uracyimera ngaha. Igiki se? Ariko jya uvuga inka mu mazina yazo. Ushatse kuvuga iki? Ikintu ugera ngo nabyukanye kuva muri iki gitondo, ubwo se kinira umuhabwa cyangwa ikimara ibyishimo? Okay, ikimara ibyishimo ntaribi no kugenda nkagushima mu bwanwa, nta kibazo byaba biri sawa tu, byagushimisha. Reka ye. Ariko mwarihaye, ukagenda ukacuma mu bwanwa nkaguha amafaranga yanjye, je ne sais pas possible. Aravuze ngo- nkeneye kunyita n'imari ndakata nahe. Wagiye se, nta kibazo, ugenda haraza n'abandi. Ugize ngo nawe mukiriya wenyine? He needs some milk. None se bagenda natwe ibyo naje guhaha. Okay, ngaha ntaribi wigorana, vuga ikikugenza vuba, ubundi dukore ibyihuse. Hari icyo bitwaye? Ubundi umuntu yajya mu isoko agura icyo yabonye, dukira neza mbanze ndende. Nyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi yo. Buresi na Wambonye. Iyi nakubonye. Ubwo se tugende. God have mercy upon us. Bito kumurura. Ese ni gute unjyana wowe nta n'ibintu by'ibiciro twumvikanye? Ubwo uragira ngo tugereho tunaniranwe rero. Reka ntabwo wabankuye ku iseta ngo nongere ngaruke uwanjyanye tutavuganye. Never. Ariko bebe w'ibikazo ngwino tuvuga. Urabona nawe rero ibintu byarahenze. Sibyo, n'amafaranga yarabuze nyine nawe mbwira ndi bugwiyo utanyifatiye ngo nawe umubira mu gafuka mbwira nta kibazo. Uramereza 30. Siguara cyane. 30. Usika ka gafuka k'umuceri mu Tanzania. Ariko niyo makeya kandi sindashyiraho na tipu. Uragira ngo mbigenze nte? N'ikindi subira ku iseta yawe. Ntabwo naguha 30 warabyibagiwe. Wambwira ayo utanganye. Sister tutagiye kugura ni inoti 5000 umutuku niba cyangwa tugende niba utawemera subira hariya. Urambwira urabyemera cyangwa ntabwo? Mana, ayo ngayo ni make bro. Okay, Ni make sawa, kabisa. umunsi mwiza. Mbanye. Tugende. Mbanye umbwire. Mbwira. Nta kibazo. Ariko uri bunanteke. Sha, ibiryo mu rugo birameneka biba biri kuribwa n'imbeba z'inzungu. He needs some milk. Les mains sur la poitrine. Et puis, tu fais comme Banjasa. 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 Bakomeje bivumbuye batashye. Uvugishije ukuri bagiye ahubwo nibyo byiza wakinye turahita tukiri icyo wababiri urumva atari ibishobozi. Nishuwa ariko uzabasubiza amafaranga yabo. Nta kibazo pe ariko twabanje gupimira ngo kiriya cyanze ni muzungu wowe rwose wifashe ibyo kubaza nkubiteho urahita uza nawe Nta ribi. Ariko se akaruka agakingirizo wandusha Ntabwo. Igitanda ntabwo twavuramo. Ubundi aka ngaka ko kari he? Urabona uburyo kari kuntinza. Ya sister, buriya nyine ni grand frère wari uri hanze nari mbanje kumubaza utuntu duke duke kugira ngo ihite nza hasi noneho byanyabyo. Umubaze. Ese nawe gutinda uri buyame? Ase ubundi ndatinze koko be. Oya uratinze pe. Aya nawe nakubwa gutangiye kugorana wowe wingora. Okay. Icya mbere nuko yanjye ndi buyabone ku musego. Hold up. Wait a minute. This motherfucker. Kibazi! Kasawulire ebiranga. This motherfucker. Agashwingi. Ahe kuno murigatinze ubundi. Can it happen? I can't accept that. The blood of Jesus. Urumogi rwarabuze nta kanyanga nta rumogi kawende mu Nese wowe kaka kisiri mu mpare. Ready? Mumaze gutuza. Cyangwa yanjye. Iki? Yanjye. Aya si ubuyobozi burutinga. Bamwe babanza cyo. Ubu se twabyumvikanye. Ariko Amafaranga y'iki si 5000 wowe urabona wawe nakora akantu kamwe ku 5000. Shyira hano, shyira hano. Umva mwinakwesha. Urafite amafaranga? Amafaranga angahe? Amafaranga 5000 n'iki n'iki. Ahubwo twinjire kwa banki, nanjye ndabishaka. Dore n'iki n'iki. Uzongera amafaranga wapi? Ntabwo bishoboka. Dawe unyore ntatangata. He needs some milk. Mwari mutampaye amafaranga yanjye, ntabwo bishoboka. Urabona nibyo. Ntabwo ndi buguhe ahubwo. Atangira gucira inyuma. Nanjye mpa yanjye, mpa yanjye, ugera vuba dore wigeze unangaburira, twabyumvikanye ko uri bungaburire, twabisubiza ntanariye, ntugeze umagira vuba. Jesus! You dey use your function to play. Muri kanda ikinamico ni mbere ko n'umwanga bagize isoko mpuzamigabane. Mucikanye iki? Urugo rwanjye mwaruhinduye isoko mpuzamigabane? Niko nshakaga. Karame boss. Singari wa numbi. He needs some milk. Niko ushaka kumfata? Oya boss, ntabwo nshaka kumufata n'iki kibyishimo. Niba umukobwa yaje kunsura gusa. Arabeshya rata, njye naje mu kazi, ntabwo naje kumusura. Ahubwo mumpereza ibiceri byanjye njyewe nicomokere. Waje mu kazi, noneho urugo rwanjye mwaruhinduye fizi? Niko nshaka urugo rwanjye niko usigaye utangiyemo akazi? Ni ukuri kw'Imana, fam. Urugo rwanda kumera rutangiyemo akazi. Njye nda. Jesus Christ. Homes another day.